Nyemerera nkuvuge Data, nyemerera nkurate, nyemerera nkusingize, reka nkurate hose mvuge ibigwi byawe, kuko imirimo yawe iratangaje. Uwiteka Mana, uwakuvuga nabi namutera igiti gitatu ku kibuno, ubundi akirukanka atatabaza atabaza Imana ngo Mana ndengera, bityo bigatuma abasha kukumenya, kumenya n'imirimo yawe. Ariko uri igitangaza Uwiteka Mana, nkuvuge gute? Mperese ndatangira he ko ibitangaza byawe ari byinshi, imirimo yawe ko ari myinshi? Ubu ndahereye ku Mana yanjye. Kuri njyewe uri byose, ushobora byose, uruta byose, kuko ntacyo nabona cyangana nawe, nta n'icyo nakunganisha nawe. Ariko Mana, reka nkubwire, uri umugabo nyamugabo, uri igitangaza mu bitangaza, uri umusirikare mu basirikare. Aho rukomeye ntujya uhatinya, ntutinda no gutabara abana bawe. Dore ko hari igihe tugera mu bikomeye kandi bituruhije, ariko ntutinda kutwumva. Reka nkubwire ngo je t'aime you. Uri Imana nziza rero. Ntabwo nabura kuvuga imirimo wakoreye Yobu ubwo byari bikomeye kandi bimuremereye, abana be bose bamushyiraho, ariko Data amuhaye gukomera, kandi uramutabara anakira. Yesu we, ntabwo nabona ukuntu nakuvuga, ntabwo nabona uko nagusingiza, kubera ko ni byinshi wankoreye kandi byari bindemereye, unura uwo mutwaro. Se navuga gute? Ntabwo byibuka turi mu bitaro, hariya i Musanze, waradutabaye kandi urandengera. Aho nabonaga bidashoboka, wowe urabishobora, ubundi urabikora. Aho umwana w'umuntu yananiwe, wowe urahatangira mbona biremeye. Salute papa. Ndakuvuga ndahera hehe? Nibuka Daniyeli mu rwobo rw'intare, waramutabaye. Intare zari zishonje kuzifunga umunwa, ntizamujya kandi zari zishonje. Ibyo byose ni imirimo wakoze, ni ibitangaza wakoze. Ese Data, nakuvuga gute, nakurata gute, ko wowe ubwawe uri igisingizo, ko wowe ubwawe uri byose, ko wowe ubwawe uri amahoro? Ese niki nabona naguhereza, Data? Urangije ureba umuntu ubona atagomba kubana n'ibyaha, urangiza utanga umwana wawe Yesu Kirisito, aratubambirwa, hari inzirakarengane, ariko kugira ngo umwana w'umuntu abeho abambuwe. Data Nyiringabo, ese nkuvuge gute? Reka nkusingize, nkurate, nkuterere hareruya, ubundi nkuhereze icyubahiro, kuko nta kindi nabona naguhereza usibye kuvuga ngo Data, akira icyubahiro cyawe. Imana, nkuvuge gute? Ese nakuvuga gute? Ese nakurata gute? Nagusingiza neza? Yesu we, reka nkubwire ngo wakoze imirimo, ukora ibitangaza, habwa icyubahiro. Sadurake na Meshake na Bedenego mu itanura ry'umuriro bakunamaho bavuga ko ari wowe Mana. Habaho bazamura ukuboko bati: "Nubwo twasha ariko dufite umwungeri mwiza, dufite Imana Data." Ubundi bakunambaho kuko ni wowe kunambwaho, ni wowe kwiringirwa kuko uri ibyiringiro, ni wowe gusenga kuko uri byose. Habwa icyubahiro, Data. Uzakuvuga nabi we ntabwo nzi icyo azaba ashaka. Uzakuvuga nabi we sinzi icyo azaba ashaka, nzamwirukankana cyane.